Kuryama no kubyuka ni imbabazi z'Uwiteka bene data, igitondo cyiza kandi cy'umugisha cyangwa se igicamunsi cyiza bivanye n'aho buri wese aherereye ku migabane itandukanye y'isi. Mwe mwese mwemeye gufatanya natwe gusangira ifunguro ry'umunsi kandi rya buri gitondo. Insanganyamatsiko ya none wa 18 Werurwe umwaka wa 2025 kuwa kabiri iragira iti ubwato Yesu Kristo arimo burambuka. Ubwato Yesu Kristo arimo burambuka. Mbere ko dusoma ijambo ry'Imana, reka turirimbane indirimbo ya 313 mu ndirimbo zo gushimisha igira iti umukiza abe hamwe namwe. Turangiza dusome ijambo ry'Imana.
haleluya haleluya. Umukiza abe hamwe namwe bene data, mu ntambara, mu byago, mu bibazo, umukiza abe hamwe namwe. Reka dusome ijambo ry'Imana twihuse. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ibice ni 6, umurongo wa 16 tugeze kuri 21. Haravuga ngo ibice 6 umurongo wa 16 tugeze kuri 21. Haravuga ngo turavuga ngo Yesu agendesha amaguru hejuru y'inyanja. Bugorobye abigishwa be baramanuka bajya ku nyanja, bikira mu bwato, bambuka inyanja bagana i Kaperinawumu. Bwari bwije kandi na Yesu atarabageraho, inyanja ihindurizwa n'umuyaga mwinshi uhuha. Bamaze kuvugana stadiyo 25 cyangwa 30, babona Yesu agendesha amaguru hejuru y'inyanja, ageze bugufi bw'ubwato. Baratinya, ariko arababwira ati nijye mwitinya. Bemera ko ajya mu bwato. Uwo mwanya bugera imusozi aho bajyaga. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Hano umuntu ashobora kubanza kwibaza ngo mbese ubwato ni iki? Ubwato ni ikintu cyifashishwa mu kwambuka inyanja, Kivu, nka za Tanganyika n'ibindi. Inyanja mbese hari amazi menshi. Ubwato babukora mu giti, ubwato bashobora kubukora mu byuma, kandi iyo bunyura mu mazi bisaba ko bagenda bagenzura ko amazi atinjiramo kugira ngo hato butaza kurohama. Ubwato rero hari igihe buhura n'imiraba mu nyanja, kugonga amabuye yo mu nyanja bikaba byatera impanuka. Ubwato mu gihe butobotse, amazi ashobora kwinjiramo ukarohama. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana muri ibice 6 umurongo wa 16 kugera kuri 21 atweretse inkuru yuko Yesu agendesha amaguru hejuru y'inyanja. Abigisha nabo bikira mu bwato bambuka inyanja bagana i Kaperinawumu. Biratubwiye ngo bwari bwije kandi na Yesu yaratarabageraho. Hanyuma inyanja irihinduriza n'umuyaga mwinshi uhuha. Ngo bamaze kuvuga amastadiyo 20 cyangwa se bamaze kugenda ahantu hareshya gutyo 25 cyangwa 30, babona Yesu agendesha amaguru hejuru y'inyanja. Ageze bugufi bw'ubwato baratinya, ariko arababwira ati nijye mwitinya. Bahera ko bemera ko ajya mu bwato. Uwo mwanya bugera imusozi aho bajyaga. Ubwato buvugwa hano bugereranywa n'agakiza inyanja, nayo igereranywa n'isi. Iteka agakiza twahawe niko twifashisha kugira ngo kazatugeze mu ijuru. Gusa gahura n'ibigeragezo byinshi mu isi, intambara, gahura n'ibibazo byinshi mu isi, ndetse intambara, isi, Satani n'umubiri byose biba bishaka ko gutobora ku gakiza, cyangwa se bikaba bishaka ko tugwa mu nyanja, tugwa muri iyi si tutambutse, tutagiye mu ijuru. Hari igihe ubwato butoka nabwo amazi akinjira bukarohama. Niko n'agakiza rero kaba kameze. Hari igihe gatoboka, ibyaha bikinjirana umuntu, isi ikaba iratumize. Ariko kandi ubwato iyo bwatobotse burahomwa, burasanwa, hanyuma bugasubizwa mu mazi, bugasubizwa mu nyanja, bukabasha kongera kwambutsa abantu, abagenzi
Burya rero ubwata bwose bugira uwo bita umusare. Agakiza nako rero tugira uwo bita umukiza. Yesu niwe musare wacu, niwe utwambutsa, niwe utwambutsa iyi si, niwe uzatugeza mu ijuru amahoro. Rero mwene data, birashoboka ko agakiza kawe kajemo ikibazo, ugasana biracyoroshye. Ni ngombwa kureba ko katatobotse, hanyuma wongere ugasane, hanyuma Yesu yongera kuyobore, ayobore ubuzima bwawe, uzabashe kugera mu bwami bw'Imana. Ijambo ry'Imana ridufashe kandi tugire neza mu izina rya Yesu, amen. Uwiteka Mana nziza, turaje imbere y'amaso, tweretse ubugingo bwacu aho agakiza kacu kahungabanye. Dufashe twongere tuhasane, twongere dukomere, twongere tugende dutunganye. Urakoze, urakarama, bana natwe muri byose, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo mbisenze, amen. Mwari kumwe nanone nk'uko bisanzwe na mwene so muri Yesu Kristo, Bishop Apollinaire Gakombe, umushumba mukuru w'itorero The Evangelical Covenant Church of Rwanda ICCR. Imana y'amahoro ikomeze kubana namwe mwese bene data. Mbifurije kugira umunsi mwiza n'akazi keza. Shalom shalom, ndabakunda.